AMC ndishimye cyane kubana namwe. Impamvu rero turi aha ngaha, turi hano ku bwa NBG Limited. Ku batanzi neza nitwa Uraye Neza Rita, nkaba ndi umuyobozi mukuru wa NBG Limited. Turi hano rero turi kumwe na wundi NBG, dusanganywe abantu batwamamariza abafatanyabikorwa, ariko mu buryo bwo kwamamaza kugira ngo product zacu zigere kure. Ubu rero ni muri urwo rwego dufite amaraso mashyashya. Abafatanyabikorwa batwamamariza ariko bashyashya, n'ubundi hari abandi dusanganywe twatangiranye urugendo rwacu rwa NBG, ariko rero ubu turi hano kugira ngo tunabamurikire aba influencers bacu bashyashya. Ubwo rero murakoze, muhawe ikaze, twatangira ikiganiro noneho kugira ngo n'izindi gahunda zize gukomeza. Murakoze. Murakoze cyane CEO wacu. Mbere yo gutangira ndagira ngo wenda tubanze dukore iki gikorwa, kubera ko ni aba influencers bacu kandi tugiye kubana nabo muri uyu mwaka hamwe na NBG ku kinyobwa bahisemo. Turi buze no kumenya byinshi kuri cyo, ariko mbere yuko dukomeza reka tubanze duhereze file ye kugira ngo asinye na CEO wacu, nawe bamuhereze file ye asinye. Nyuma ya Muyango turakurikizaho The Ben. Nyuma yo gusinya, buri brand ambassador wacu kuri uyu munsi aragira icyo avuga y'itangazamakuru. Abarangije turahaguruka kugira ngo dufashe n'abafite. So nimurangiza ubwo murahaguruka kugira ngo abafotografi nabo babone uburyo bafatira amafoto. Baranasuhuzanya, banaherezanye contract ku mugaragaro. Ndabeshya? Yes sir. Nice. Let's take a talk. All right. Nice. So protocol iramfasha ziduhereze hano no mugomba kuzifata niturangiza tuhite tuzana The Ben. Ni ya CEO. Okay. All right. So ubwo nibarangiza nanone barahaguruka twongere dufashe itangazamakuru kugira ngo nabo bafate amafoto, nanone barongera bazihereze protocol, ubundi twakire Muyango atubwire uburyo yakiriye kuba brand ambassador wacu muri NBG nyuma yaho The Ben. Ariko turabanza kugira ngo tuganire n'undi ma brand ambassador wacu turi kumwe. Okay. Muranasuhuzanya, ibi bintu tubishimangire, niko bigenda. Turabishimangira.
Alright, so protocol iradufasha. Okay. So reka duhere kuri Muyango ariko mbere ko duhera mwiriwe neza. Nitwa Evelyn Murirwa ngiye wa brand ambassador ninge twatangiranye na NBG ngira ngo abagenda mu mujyi mubona ko bose ndi ku byapa natangiranye n'inzoga n'ipfura ya NBG yitwa United Gin. Uyu munsi rero ndishimye cyane kuba The Ben ndetse na Muyango bagiye gukomeza urugendo kandi baza ko bazabikomeza neza bazakomeza urugendo neza ndetse ukaba narwiza kurushaho courage yego tuzakomeza dufatanye courage rero kandi muzabikore neza arakoze cyane tumushimire ndetse tumuhe n'amatangariza itangazamakuru abanyarwanda muri rusange n'abakunzi ba Muyango why not niriwe neza nk'uko Lucky yabivuze nitwa Uwase Muyango Claudine nkaba nishimye cyane ko NBG mugiye kugira icyizere nkaba ubungubu ndi brand ambassador mushya w'ikinyobwa gishya mwabonye hanyuma ikintu navuga ndumva nabyishetse gushimira itangazamakuru abanyarwanda bose muri rusange ndetse na NBG yongeye kungira icyizere by'umwihariko ndabigarukaho buriya ibindi turaza kugenda tuganira Alright, so reka twakire The Ben nawe atubwire kwinjira mu muryango wa NBG. Yakiriye neza cyane. Nibaza ko harimo Evelyn ndetse n'abandi batangiye ndetse bakiri kumwe nayo bakoze akazi keza. NBG is number one mu Rwanda, no doubt. So ubu tugiye gukomeza n'ubundi ibyo tugiye gushimangira ibyo bakoze kandi tubigeze ndetse no hanze mbese bishoboka. Nice, urakoze cyane. CEO ndamugarukaho ku kintu gitoya cyane n'iki wifuriza aba brand ambassadors bacu bashyashya muri uyu muryango binjiyemo nk'uko Muyango yavuze ati bongeye kongerera icyizere The Ben yaje mu muryango n'ubuhe butumwa wabaha n'izihe mbaraga wabaha kugira ngo ejo n'ejo bundi dukomeze dutere imbere na NBG. Urakoze MC. Ikintu nabwira aba brand ambassadors bacu nukubabwira ko NBG n'ubundi ni company ikunda akazi dufite intumbero izagera kure kandi nabo twabahisemo tubizeye ko bazabidufashamo ibintu bikagenda neza baje mu muryango mwiza ukora kandi nabo ni abakozi baze rero dufatanye urugendo kandi twizeye neza ko tuzagera kure murakoze Yes, arakoze cyane amashyi menshi cyane kuri CEO na abafana b'abasadazi bacu so reka dukoreshe umwanya neza kugira ngo tuhite tubaze ikibazo K John turafata ibibazo bigeze muri bingahe muri bitanu ok K John 1 2 3 4 5 6 7 abo ngabo turabibonye ukuntu dukurikirana so umwe mubajije ikibazo urasa ku ntego kandi mu byubahiro byacu nk'abanyamakuru let's focus kuri NBG Let's focus kuri brand ambassadors bacu. Ikibazo kiri hanze ya NBG, sorry for that. Sha. Ubwo nyine hari ukuntu kitari buze gusubizwa kandi muze kubyihanganira, si byo? Murakoze cyane. Twagiye ke John. Nk'uko rero tubivuze ntabwo dutina amagambo, ikintu cyo kuvuga kinyuze cyane mu minsi ishize twabonye Muyango icya mbere twaza Muyango icya kabiri twaza bose mu minsi ishize twabonye abantu basakuje ngo Muyango baramwirukanye ngo kubera n'iki n'iki abantu barabizi ku bw'amahirwe tukubonye ugarutse noneho wicaranye na bose mukuru bavugaga amagambo ntabwo ushaka kuyasubiramo bose mukuru byatewe n'iki kugira ngo wakire Muyango aze kwamamaza inzoga yitwa Fimbo tuzi ko yitwaga United G byabayemo ikibazo abantu bahita bavuga ngo mwamwirukanye ngo kubera amagambo n'iki n'iki niyo mpamvu ariko gukora amagambo cyangwa byaratewe ni no kumva ko mushaka kumwambika inzoga kugira ngo ariyo yamamaza byose mugiye kubisobanura kugira ngo abantu bave mu gihirahiro so urashaka ko duhera kuri inde CEO cyangwa Muyango CEO okay kaduhere kuri CEO ubwo aratubwira impamvu yaciye Muyango muri NBG murakoze cyane ikibazo cyumvikanye ntago gisubiza nkurushije amagambo menshi kuko kiroroshye abantu ntabwo wabuze abantu kuvuga
abantu ntabwo babuze abantu kuvuga twe icyo tuzi ni uburyo twakoranye na Muyango dukorana neza kandi umusaruro twamubonyemo niwo twongera dushaka ndumva nta bintu byinshi narenza aho ngaho murakoze Muyango hanyuma rero ugiye biragoye kugira ngo mvuge nyuma ya CEO wabyishe uvuga ngo abanze imbere yanjye ariko ibyo avuze So, next. Bato Ben n'abangaba tugira ibanga murimo murakoresha cyane hari ibigo bikomeye mu Rwanda bikora ibintu ibinyobwa bitandukanye bitajya bigira ingufu zo kugira ngo zishore mu banyamuziki wacu kugira ngo na muziki wacu utere imbere ibanga NBG irimo irakoresha ikoresha social influencers abanyamakuru abahanzi abakinnyi abasobanura amafilimu ni irihe banga NBG irimo murakoresha kugira ngo mwigarurire imitima y'abantu bakunda imyidagaduro muri rusange murakoze sinavuga ko yenda ari ukwigarura imitima y'abantu kuko NBG ikunda abantu kandi nabo bakadukunda NBG noneho usibye ko no gukorana n'abantu nyine b'inararibonye nka Eveline ariko dukunda n'urubyiruko kandi umuntu ushaka gukora neza n'ubundi akorana n'urubyiruko kandi tuzi bajya bavuga neza mu kinyarwanda ngo umukobwa wabuze umuranga yaheze mwanyina tuzi agaciro ko kwamamaza niyo mpamvu duha n'agaciro aba niba navuga ngo abastari cyangwa aba public figure tuzi akamaro kabo kwamamaza rero ni ikintu cyiza nubwo business y'uyifite ni ibintu byinshi byuzuzanye ariko no kwamamaza bifite uruhare runini kugira ngo umuntu acuruze murakoze yes murakoze nitwa Eminyawe congratulations kuri Muyango congratulations kuri Ben no kuri Evelyne wayibanje ariko ikibazo nari mfite tubonye Muyango bo Ben wasinya ariko nitubonye Evelyne nawe wasinya ikibazo ngiye nari ngize Evelyne murakomezanya ahariye abana reka bariko nabyita kubera ko niwe wabanjemo muri ino kampani ikindi kibazo cya kabiri nka boss byagutwaye imbaraga zingana gutya kugira ngo ufata the Ben ugafata Muyango bose ukabashyira hamwe kugira ngo ubahereze cash reka njye kuri Ben abantu benshi bazi yuko utanywa inzoga ariko uyu munsi ugiye kwamamaza iki kinyobwa ese wasomyeho tukareba tukamenya ko nibyo ugiye kwamamaza wabanje kubigutaho n'ubundi byose ni ahandi reka duhere kuri CEO murakoze yambajije ibibazo bibiri byose birumvikana icya mbere yambajije niba tuzakomeza gukorana na Eveline murabizi neza koko nk'uko mwabyivugiye dukunda kwamamaza rero nubwo ari ba brand ambassador ntabwo aribo bonyine dukorana n'abinfluencers benshi cyane barengera ngo bashobora no kuba bajya nko muri 50 ni ukuvuga ngo Eveline nubwo ataguma ari brand ambassador ariko tuzakomeza dukorana nk'umwinfluencer dukorane bisanzwe NBG imirimo irahari myinshi cyane mwese ubwo muzazi dukorane ibyo twifuza ikoze cyane CEO icya kabiri umbajije ukuntu ukuntu imbaraga byadutwaye kugira ngo dukorane na The Ben na Muyango urumva hari ukuntu iyo uri kuri ibintu byose biroroha NBG nyirayo n'aba advisor bose ni abantu bakunda urubyiruko bari kuri bisanga ku bantu bose ntabwo rero bisaba ibyamiranye cyane amafaranga menshi cyane ahubwo biterwa n'umubano uba usanzwe ufitanye n'abo bantu murakoze So Ben, it's your turn, bro. Iminyanshaho kudasoma hano ntabwo kuko turi kuri pano yo gusubiza. Turi kuri branding right now. Ariko nitwicara hariya tugiye kujya muri gala. Check me out.
Thank you. All right, so Arakoze, next. Arenta, Harakuri, Harap. Arena, Bere, Patricia's Gray, Miyango, Napen, Chazo Champion, Chivasa, CEO, Kuberichi, the Pen, Ariama Hisemo, Chivazo, Ariko, Kimomigeno, Nuko, Hari, before one of you. To govern your circle, guys, could you go? I want to be Chivazo in the city. Thank you, guys. Kuberichi, Aripen, Marisimo, Wafimbo, Kuberichi, Josina, Kuberichi, Namu, I film. So, the Shakwaza CEOs are Mashisha Marisuji. Marisuji. So, you are Marisuji. Nagumisha, but your Bruce is already. Okay. So, next question. Ben is the most highest paid artist in Rwanda. You can ask around over kwegere bakubwira. Ariko ngarutse kuri point wahereho nago contract dusinya ahenkenshi bazisiziba zishingiye ku mafaranga. Nshobora no kuba nagura partnership cyangwa se nkaba partner wa company. Ibyo byose nago twari bifiringa kuri ku bantu bose. But the most important thing is uko umuntu ari mu kintu akiviva subiye nanone ku kintu cyabajijwe nanone kuri kamarade you drink tujye gukora nayo fimbo cyangwa se drinks zose za NBG sinzi nimba mwaraz testings they are different nagize amahirwe yo kwitestinga biri byampumeze I hope I answered your question. Thank you. All right, so dusigaje ibibazo Chimney, Vivi, Vita, to Achin, Najiha, Vini, Rokoze, it was a drink, I like San Gustav. He was Chinese champion of Shop, he was a CEO. Chigenda Yamasis are moved in Massa, you put on Messina, Yamasis, after Yachin Ganity, Zamari Yachin Ganity, American guy, Munin, Tan, and Chenekumania, Amasis, and Afite. Anyuma muratubwire niba muri BG n'abandi bari mu myidagaduro abahanzi bakinnyi ba filime n'abandi bafunguriwe imiryango ku buryo ibikorwa bategura biroroshye ko babegera bakabafasha cyane ko tubona bari mu myidagaduro mu gihe babasaba ko abashoramari bagira vuba icyo abashoramari bikorwa byabo biroroshye ko babegera cyangwa gutegereza abo mwebwe mukeneye kugira ngo mube mwakorana nabo bakoze murakoze
ku kijyanye n'abantu bose bari mu myidagaduro ni ukuri twebwe nubwo wenda mwatwita abagosi cyangwa icyo ariko turi abantu umuntu wese yemerewe kutugeraho direct adaciye ku wundi muntu kandi dukorana n'abantu bose abantu bose bari mu myidagaduro nicyo dushaka dushaka ko tugera kure tukarenga imbibi z'igihugu tukagera no mu mahanga yego ni karibu rero mwese ikindi nayo mumbajije contract buriya iyo ukorana n'abantu iyo ukorana n'ikipe itsinda mwembi mwemeranwa ubwo nyine biterwa n'uko bizagenda n'uko muzabana murakoze ihinduka murakoze nitwa muvunyi nkorera 3D TV Rwanda ngiye ibibazo mfite nayo basabwa umuyobozi ikibazo cya mbere kiragira kiti mu Rwanda dusanzwe tumenyereye yuko ni umuco tumajije kwakira yuko umuntu agiye gusohora ikintu gishyashya akenshi habanje kubasaga ibyo twita ngo ni nk'agatwiko ntabwo twaba dufite impungenge yuko mwebwe na muyango nta kibazo mwari mufitanye bikaba byarabaye agatwiko kugira ngo muze kuza kubona uko musohora filimu ikibazo cya kabiri kiraza kugira kiti uyu munsi wa none ibintu byabereye aha ngaha nitutaza kuza gusohora nk'abanyamakuru ngo tujye kubitangaza biraza kuguma muri kino cyumba The Ben mwamugeneye amafaranga mwe mwamugeneye amafaranga hari amverope mwamwageneye abanyamakuru kugira ngo tuze kubona uko natwe tujya kubitangaza fishi murakoze All right. Anyway. Wasubiza. Murakoze. Abanyamakuru benshi bari hano yenda ntabwo twagiye dukorana na benshi ariko benshi baratuzi NBG Limited ni company nziza itari igisambo. Dukunda abantu kandi ibyo dufite tukabisangira na bose. Murakoze. So ikibazo kimwe kibajije by'agatwiko ngo byaragatwiko singo oya ntabwo byaragatwiko kubera ko nimba mwarakurikiranye na NBG yaranditse isubiza abo bantu bazanye izo nkuru ibasobanurira ntabwo rero byaragatwiko uko mwabibonye natwe niko twabibonye ariko twabashije kubasobanurira ukuri kwabyo murakoze murakoze banyita Black nkaba nimenyereza kugenda mu buzima bwo kuri Match FM ikibazo cyanjye mfite ibibazo bibiri ndabaza CEO gukorana n'umuhanzi ni kimwe nko kugera ku bakurikira uwo muhanzi uruganda rwanjye rwa NBG n'akahe kamaro rufitiye aba bombi abakurikira aba bastari bombi icya kabiri ndakibaza The Ben The Ben winjiye mu mwuga cyangwa se winjiye mu cyo nakwita nko gushishikariza abantu kunywa inzoga za NBG ukeka ko abantu bagukurikira barimo ingeri zitandukanye abanywa inzoga n'abatanywa inzoga bazabyakira gute murakoze murakoze abajije akamaro abakurikira The Ben na Muyango akamaro NBG yabibafitiye NBG ntago ifitiye akamaro aba followers baba bantu gusa ahubwo NBG ifitiye akamaro abanyarwanda bose kubera yuko dutanga akazi ku bantu benshi ikindi kandi tugakora n'ibinyobwa biryoshye umuntu dutanga produit nziza abazifana zikabaryohera zikabanyura kandi dufitiye n'akamaro igihugu muri rusange yenda ibyo yenda byugusobanura ushaka utabyumva kuko ni iby'imisoro n'ibiki n'ibintu byinshi umucuruzi rwiyemezamirimo akontributinga ku gihugu cye ubwo rero n'abaturage bose bahita babyungukiramo murakoze ndamutse nsubije direct nuko icya mbere nabyo dushishikariza abantu ubundi ni ukunywera mu rugero kugira ngo muzika gahunda ya leta yitwa gerayo amahoro ibyo tubabwira testinga cyangwa se kunywa of course ugomba kubishyira mu rugero nibaza ko nanone aba followers cyangwa se abantu bakurikira ku ma social platforms atandukanye ntawe nenda guhindura wakundaga ikintu wakundaga soft drink ngo ugende unywe indi drink itari soft drink ubwo ndi kubwira umuntu wenda wakundaga drink runaka iri muri ya kategori ya ziriya zindi ko hari drink iziruta njyewe myself na testinze kandi muhamagara kuzanaho agatestinze
pretty much there. Avatar, do you want a glass of drink? We'll be fine there. I'm gonna chill there. Urakoze nitwa Jihad mfite ibibazo bigera kuri bibiri Anita warakoze guhitamo bano bantu ariko Marene yavuze ngo yahereye ku rufura fimbo ni uguheta ni uburiza ni ishya icya kabiri mubaza abanyarwanda bakibona fimbo irabageraho mu gihe kingana gute hanyuma Marene waratestinze uburyohe bwayo n'imfura wahereyeho biryoshye ku kigero kingana gute ku buryo abanyarwanda bavuga ngo imfura ubuheta cyangwa urakoze nuko Marina yavuze koko ngo yahereye ku mfura ntabwo ayo mazina yenda tuyavuga tugendeye ku buryohe ahubwo twagendeye uko zagiye zisohoka United rero ni imfura ya NBD kuko niyo yasohotse bwa mbere ikindi noneho kuko hari turi mu bigarukeho hariya muri gara ntabwo fimbo ari bucura nta nubwo ari n'iya gatanu cyangwa ya gataratu hazaza izindi tubafitiye byinshi byiza biri inyuma abanyarwanda bose tubafitiye byinshi murakoze iragera hanze mu gihe kitarenze iminsi icumi ku bantu bari aha babyaye bazi uburyo abana bose baryoha ariko hari igihe bagira uburyohe butandukanye imfura ifite uko iryoha ariko na ba bana hari ubyara icumi uwa cumi noneho akaza ari special ugatumva nawe yuko nubwo atari bucura fimbo hari n'izindi zaza ariko uburyohe noneho buzajya bugenda buba bwinshi kurushaho ikibazo cyane kirajya kuri umuyobozi wa NBG The Ben si ubwa mbere akoranye n'inzoga bibiri na cumi na karindwi bya cumi na karindwi irangira n'umunani yasinyanye n'inzoga yitwa Bene kwamaze amezi atandatu arayamaza bigenda neza ntekereza ko nshingiye ku bimenyetso ibyo bari bavuganye byarungushye kugeza iyo nzoga ahari hose nshingiye kuba mu ndirimbo bikorera akoranye na Shiba iyo nzoga igaragara mu mashusho na fayi atiko nayo igaragara mu mashusho mwebwe muri kuruzi y'amasezerano muri kuruzi y'amasezerano cyane ko mu Rwanda nabo ni mwari musanzwe mufite kujya ku maketi mwari musanzwe mwihagije muri kuruzi y'amasezerano ye harimo ko igihe agiye gukora ibitaramo wenda hanze igihe agiye gukora indirimbo randi yanyu igomba kugaragara mu mashusho urakoze cyane ariko nk'abantu nkatwe dufite ubunararibonye mu bucuruzi urumva ntacyo twibagiwe byose twarabimusabye kandi nawe atubera umwana mwiza arabyemera urakoze So Max ikibazo cyane nyuma dusoze murakoze cyane nitwa Jado Max muri makuru wa Kiss FM nashaka kubaza boss ndetse na The Ben n'undi wabasha kugisubiza mpereye kuri boss tubona ko mukoresha amacupa matoya atwarika mu ntoki ashobora kwifashisha kudakoresheje ikirahure ariko hari n'abantu bakunda guteje grotesque amacupa manini nyine ushobora kumara mu mwanya utagiye gufata iyindi urabitekerezaho iki n'ubwo yitwa NBG ntabwo nzi niba iriya G ya nyuma ari G ese mutekereza kuki ku bantu bameze nka The Ben bashobora kuba bayisomaho ntibishinje cyangwa ba Fuad bameze inyuma cyangwa ba Lucky guys cyangwa nkanjye turacyari muri press conference tunywa akadasembuye nubwo karyoha mutekereza iki kuzadutekerezaho kuko u Rwanda rutuwe cyangwa abanyarwanda bari mu byiciro bitandukanye kuri The Ben ndashaka kumubaza The Ben ni izina rikomeye cyane iyo kampani nk'iyi ikomeye igutekerejeho akaba ari wowe itoranya mu bahanzi bashobora kuba bagera mu gihumbi cyangwa se barenze ni ikintu wakira gute unagihuze n'icyo bita benediction après mariage urakoze cyane urakoze uhereye ku kijyanye n'icupa
nibyo koko company ya NBG ifite gahunda nziza kandi dufite intumbero izagera kure. Dufite gahunda yo kuzakora n'amacupa yose ya maritiro ku buryo uzajya ufata icupa ukarijyana no gusaba umugeni bakamuguha. Urumva ko ari ibintu bishimishije. Ibyo biri muri gahunda. Ikindi ukomeje kumaja ku ijambo ngo NBG kuri abbreviation ya NBG ngo se ngo G ivuga Gini. Reka yenda bivuga Nobody Business Group. Nobody rero ni umuterankunga mukuru wa NBG Limited. Muraza kumubona. Ndumva ari ibyo ibindi. Niba atari G abantu tukamubona. Dufite gahunda yo kubakorera ibinyobwa, hari ama energy nayo izo gahunda turazifite, ndetse n'amajuice byose. Ntabwo twebwe dufite gahunda yo ntabwo tuzahagarara. Murakoze. Benediction kuri njyewe hashobora kuba n'izina ryanjye yitwa Mugisha. So ariko mu by'ukuri ndamutse mbaye straightforward nuko ni blessing y'Imana, kandi nibaza ko n'abandi bagenzi banjye bose aho bari kuba bisi igihumbi. They're doing so well, igihe kandi runaka kiragera Imana ikamufungura inzira. Ibintu nibaza ko bigira steps bigenderaho kandi nta muntu bisigarwa. Icyaba iyo kigeze uracyakira. So murakoze cyane, barakoze abanyamakuru n'abatabaje mwihangane umwanya wadutwaye, kandi imbere harimo ibikorwa, so tuhagarare kugira ngo twongere dufate ifoto. Ariko mwanazifata fimbo ni branding yo? Yes. Feel free. Yep. So, ready? Twaje. Thank you. So, turakomereza muri gala dinner.